nyabuna nyabuna abana nibatangira batambaye batambaye izangano zifite amayesinye cyane rwose hanyuma umukeneye aramusanga kuri stand numero 32 aho ngaho rwose aha wandu wanyamagabe muze muri expo mubangukiye rwose kwinjira n'ubuntu hanyuma bisa yanga ndakumva cyane naweze gutera urwenya nkubaza ni wabwirwa n'iki serivisi ziranga bimeperese ah utarakora ya gahunda hanyuma nane gusangamo harimo serivisi nayo wakenera n'urwo waba uri ingaragu none se nyine harimo gukosora rw'indangamuntu cyane bisaba indangamuntu hanyuma harimo gusimbuza indangamuntu itandukanye hanyuma ushobora kuyakira cyangwa wagisimbura indangamuntu mu gihe utarabona indangamuntu yawe hanyuma ushobora kuyakiramo icyemezo cy'umwirondoro wuzuye hanyuma abantu bafite amazina amazina afite ibibazo yapfuye mu irangamimerere harimo icyemezo cyo guhinduza izina hanyuma akaza n'icyemezo cy'uko umuntu ariho iki ni cyo cyabaye kiri